Umubyeyi umwe yarashatse, hakugira ngo asame, agira ikibyimba muri matrice, mu nda hose. Agiye kwa muganga, muganga bapimye basanga inda yose yuzuye ibibyimba. Icyabaye ni iki? Bahise bamubaga d'urgence. Avuye mu kinya, bamubwiye inkuru ebyiri. Baramubwira ngo: "Inkuru ya mbere ikunezeza, ntabwo ugipfuye wishwe n'ikibyimba." Murabizi ko biriya bibyimba byo mu nda bizana anémie, amaraso agashira. Hanyuma baramubwira ngo: "Inkuru ya kabiri, ntukibyaye, twagukuyemo nyababyeyi." Arataha, yarakijijwe, arihangana. Hashira imyaka, rimwe batumira umuvugabutumwa nk'uko naje hano. Hanyuma uwo muvugabutumwa acumbika mu rugo rw'abo bantu bakunda kwakira abashyitsi. Mujye mukora imirimo myiza, ntawe uzamenye ko izagutabara byagenze. Hanyuma ku cyumweru, igiterane gishoje, umumama yihererana umukozi w'Imana, aramubwira ngo: "Umukozi w'Imana, ngiye nkubwire agahinda mfite. Ndabizi ko ntazabyara, barambazi bakuramo indi byara, ariko agahinda k'umwana kagiye gutuma nsara." Uwo mukozi w'Imana yarihutaga, ahita asenga isengesho rigizwe n'amagambo nk'abiri gusa. Yaravuze ngo: "Mana, uri umuremyi, nturarangiza kurema, uyu mubyeyi umumara umubabaro." Ahita aragenda. Nyuma y'amezi 2, umudamu batetse yumva biranuka, kuruka bimumereye nabi, ajya kwa muganga kureba wa muganga we yamubaza. Aramubwira ati: "Muganga, basigaye bateka nkumva iseseme, wandebeye ikibazo mfite?" Muganga aramureba, areba file ye, aramubwira ati: "Mada, agahinda k'umwana gatumye usara, ni njye wakubaza, ntuzabyara, genda ubyakire, hanyuma usohoke nakire abandi." Aramubwira ati: "Muganga, amafaranga ni ayanjye, rebera ndakwishura." Ntiyarebye agasanga harimo umwana. Nyuma yaho ntiyabyaye abana bane? Ntimukajye muvuga ngo nta kundi, ukundi kurahari. Ibintu siyansi itemera, twebwe tubyemera nk'imbaraga zikiza. Siyansi ntiyemera ko kanseri ikira. Ijambo ry'Imana rivuga ngo tuzarambika ibiganza ku barwayi bakire. Abantu basenze neza, kanseri yakira.